ingo zirashize abagabo barashize hanze bafite abagore ariko bakagira n'utugore pembeni tudashobotse ariko naravuze imana ifuhira udukombe two mu rusengero yareka abagabo bahagarara imbere yayo n'abagore bayisenga gute bayitangira amaturo bakitegera amaboko bakirizwa n'ubuntu bw'imana bakirara mu bitaramo bakiza mu gatatu bagitanga ibya cumi imana irabafuhira bene abo bantu ntiyapfa kubareka gutyo ikindi mutazi imana izirwana kubo yamaze kuronka kavuga ati abo naronse ntihakancike n'umwe mu barundeho ingabo z'abamarayika nibiba ngombwa musukeho n'ubuntu bw'imana bizabarinda kugeza bagiye arabera ntimukagire ngo nimwe mujye mwirinda mugakiza no hari imbaraga zituri inyuma zaba iz'abamarayika zaba ubuntu bw'imana buturiho byose birahari ngo bizatugezeyo ntacyo yavuze kizahera nta n'icyo yavuze yibagirwa ibihanze amaso kandi biri inyuma yabyo ngo ibizerekeze ibi inyuma y'ijambo ngo izarisohoze nta ryayo ritakara gukora icyaha no kugwa mu cyaha biratandukanye kugwa mu cyaha ni ukuraswa ariko gukora icyaha ni ukukigambirira ibi byaha byose abantu bakora batagambiriye ntibishobora gukuraho communication n'ubusabane ntibishoboka kubera ko si ibyaha by'ibyitumano n'ibyaha by'ibitero byo babarasa ibyo niyo ukiguyemo satana ahita ajya kurega iyo akurezaho bituma imana ihita ikoherereza ubuntu n'imbabazi zigutwikira kugira ngo satana adakomeza kukurira yitwaje izo ntege nke zibyakuguyeho utagambiriye buri munsi we yamimbara sezerano mana yanjye komeza urubasha gutarami yene zicumbwira we pore nize ijambo wambwiye sinkabo rekumbaragaza komeye namwe komeye biriho we unambu rira amaboko yawe raga ku buntu bwa kugeza igihe reka tumukomere amashyi Yesu mwihangane mbwirize intambara ndabivuga kuko nabihawe n'umwuka wera ejo muri n'abajije imana ati ni ibiki ibintu ushaka ko nabwiriza muri iyi minsi bidasanzwe cyangwa bitamenyerewe imana inyibutsa intambara y'umwuka sanga aciye imyaka umunani ngire ngo none icyenda ishobora kuba nyibwirizaho hariho n'igitabo nanditse cy'intambara y'umwuka ariko impamvu mbivuga ni uko intambara yo irahari kandi irakomeje umuntu aravuka akayivukiramo agakura akayikuriramo irahari kuko mwumvisha aho yatangiriye bene uko nibishobokera ndavuga ahantu hatanu ibyabereye mu ijoro intambara ku butaka intambara mu kirere intambara ikuzimu ndaba nshoje nibinanira kubisoza bizangarura ku wa gatatu icyo nzi cy'imiryango nzasanga ikinguye Yohana yabivuze hariya aravuga ngo mu ijoro haba intambara ariko ahanteye ubwoba
Aravuga ha aha satani nabo bamarayika ntihongeye kuboneka mu ijuru ahabo hari bagiranye bakurwayo ariko yavuze ikintu cyandangaje giteye ubwo aravuga ngo wowe wasiwe nawe wanyansha we namwe birimo byose mugushije ishano kuko umurezi wanyu satani abamanukiye afite umujinya mwinshi kandi aziko afite igihe gito cyo gukora ararwana bya nyuma byo kugira gute byo gupfa no gukira kuko aziko ijuru ryera ryambuwe kandi ntazongera kuriterana mba aka kandi ndagakunda kuba satani yaratsinzwe mu ijuru atabasha kuhatera habe n'umunsi umwe ntanabitekereza ntaranabirota kubera ku Imana ifite imbaraga zikomeye yishiriraho uburinzi buhambaye kugeza ubwo mubwira ngo nimba uri umugabo uzanabirote ko wahatera ntiyabirota ariko hari ikintu tutazi abizera iyo twamaze kwizera Imana binyuze muri Yesu rya juru hari uburyo ryimurwa mu buryo bw'umwuka rikaza gutura iwacu ushobora kuba ahantu hawe hakabijuru kandi uri hano mu buryo naho hashobora kuba security ikomeye byaba na ngombwa ntihavogerwa nibande babyemera bavuge haleluya Satani yari mu bamarayika batanu bakomeye baruta abandi mu ijuru yari mwiza pe yararemye neza Imana inamushinga ikintu gihambaye kuramya no guhimbaza muzike zose abari uzihaba yari umuhanga w'abahanga ikindi yari na marayika uri mu butware bw'abamarayika bakontrolisi akaba marayika wari ufite umuco mwinshi wakaga cyane muri aba batanu niwe wavuye mwaragoma uwa mbere bagaragaza cyane ni Mikayeli uwa kabiri ni Gaburiyeli uwa gatatu ni Lusiferi uwa kane ni Uriyeli uwa gatanu ni Yeremiyeli aba batanu barahambaye kuruta abandi bayoboye amatsinda yose y'abamarayika babaho kandi byo bakora biragabuye Lusiferi yarashinzwe muzike gusa yishaganyije yavuzaga inanga hose abamarayika baramya bose bakamwitabira yari mu banezeza Imana ikishimira icyatumye yiremera ijuru ikishimira icyatumye yiremera abamarayika ikumvira nyuzwe ntigira irungu yari mu bamara Imana irungu n'abayitera icyubahiro ikiyumva aha Mikayeli yarashinzwe intambara gusa ahabaye intambara ni urwana n'umuhanga ntaratsindwa kuva yabaho iyo arwanye ararimbura ntasubizwe inyuma ntananizwa ntaranakomereka mu ntambara zose intambara z'abera bose ni uyoboye abamarayika banditse mu Baheburayo mu gice cya mbere ngo yabagize imiyaga n'abakozi bakorera bazaragwa agakiza niho bashinzwe uburinzi bwose ku bantu batuye isi n'abayobowe na Mikayeli Mikayeli ntukamutumire mu gihe ukenenga Imana ikugenderera ikuvugisha ntukamutumire kuko yaje amanuka n'ingota ari ugutema gusa ntazi gutanga message niyo umwiyambaje we abari intambara tu nimba ntaziri iwawe tukamuhamagare abanyumva tuvuge haleluya uwo mugabo araremetse pe Imana yaramuremye imutekeramo imbaraga z'uburwanyi zayo zose ntiyirirwa irwana Mikayeli arahari
akayobora abamarayika ibihumbi n'ibihumbagiza bitabarika by'abarwanyi. Hakabaho Gaburiyeli, umumarayika wa gatatu ushinzwe ubuhanuzi gusa. Ahandi hose mwumva ngiravuze, ahandi hose mwumva ngo numvishijwe n'ijoro, ahandi hose mwumva ngo yamvugishije, ahandi mwumva ngo hari mesaje nahawe, ni umumarayika uzi gutanga mesaje z'ubuhanuzi uko Imana ibishaka. Ahandi hose hagiye haboneka ubuhanuzi, niwe wabutwaye, niwe wabutanze. N'igihe Imana yacecetse imyaka 400 yongera kuvugana n'umuntu, igihe yabwiraga Zakariya, igihe yabwiraga Mariya, nanone ni Gaburiyeli wagarutse kongera kuvuga. Ariko uyu niwiyambaza Gaburiyeli watewe n'intambara z'ibitero, muzarirana, muzaborogana, ntacyo azagufasha. Iby'intambara ntumubaze, icyo akora gusa yokomeza kohereza amajwi ahumuriza, ariko kurwana wapi? Nuko rero na Lusiferi yari afite kuramya, Uriyeli nawe akaba afite bariya bita bamati ifu, ni ibihumbagiza by'abamarayika. Bamati ifu barya baramya, babyina baguruka bakika hasi. Ni abahanga babaye imbere y'Imana batava imbere y'intebe yayo, nabo bafite injyana yabo y'uburyo bahimbaza Imana. Hakaba rero n'abayobowe na Yeremiyeli, nawe n'irindi tsinda. Lusiferi umwe niwe wagomye ava muri aba batanu, ariko agize ikiburi kivuye kwa akomeye. Ninjye uzutuma ijuru rihungabana, ninjye uzutuma ijuru ryishima, kuko ingewe batanshima. Agomesha igice cy'abamarayika, atangira intambara bangore karwane, nzireshesha n'isumba byose. Iyo ugiye muri Isaya igice cya 14, icyo gice cyose uzasangamo amakuru y'umwami wa Babiloni hamwe na Lusiferi babiri, nibo bantu bavugwamo. Nzizamura nireshesha n'Imana, hanyuma nzaresha intebe yanjye nzayisamura. Hanyuma aramubwira ati ariko uramanuwe, uzagezwa ikuzimu aho uzisasira ininyo, kugeza ubwo amahanga yose azagutangarira we wahindishaga isi umushitsi. Agomye babona yadukanye intambara, ntiyazamukana kuramya, azamukana intambara. Bahita bamutega Mikayeli. Barwanye intambara y'amakundura idasanzwe. Idasanzwe kubera iki? Ni ibiremwa bibiri by'ibinyembaraga, kandi byose bidapfa, birwana gusa kimwe kigatsinda ikindi, ariko ntibiremetse mu buryo bwo gupfa. Bituma intambara yarakomeye, kugeza ubwo Uwiteka yaje gukoresha umwuka wo mu mazuru ye, kugira ngo ahe imbaraga Lusiferi zire nako Mikayeli zirenze za Lusiferi, kuko bombi yabaremye bangana. Hanyuma amwongeye imbaraga aramutsinda, ahe ntihongera kuboneka mu ijuru. Ariko igitangaje, baburaho bamuta bamujugunya ku isi. Abahanga babiri baravuga ko isi yari itaraturwaho n'ikindi kintu. Umuntu yari yarataremwe Satani, umuntu yaremwe Satani yaragomye. Bamujugunye ku isi nta kindi, nta kiremwa kindi gihari. Ayigezeho nako ntiyumva ko nawe yakwifatiraho. Aha, ariko icyo nshimira Imana ni kimwe: Satani yaratsinzwe. Ndabivuze mu izina ryande rya Yesu. Amaze gutsindirwa ahantu hagera nko kuri hatatu, ariko mu ijuru baramutsinze pe. Ngo uzi gutsindwa, umuntu akagutsinda akakujugunya, akagujugunya ku birometere birenga ibihumbi n'ibihumbagiza, hamwe utamenya ngo uragwa he. Ariko yaragiye yisangaho yisanze, abaratsinzwe. Niruka, amaze gutsindwa atsindanwa n'abamarayika benshi, aravuga ati ko mfite abanyobotse, kuko inge ntapanga ubwami bwanjye. Ubwami bw'umwijima buba buravutse,
ntiyabaci akiguma nyizina rya Lusiferi ni izina rijyanye no kuramya kandi rivuga kumana rurema iryo rivaho ababaye satani umwanzi umugome umutware w'isi y'umwijima abaravutse amaze kubona ibyo birabaye agabura ingabo se aravuga ati ngiye gushinga igisirikare cyo mu isi y'umwijima nzahangana n'Imana ninanira nzahangana n'ibiremwa byayo mana ya Imana ikimara kurema abantu munyumvira ibyabaye amakuru yose nyababwire imaze kurema umuntu ifata wa muntu imuha agaciro ko gusubirana umwanya wa Lusiferi ahabwa imbaraga za mbere Lusiferi yayoboraga abamarayika bakontrolisi ubu rero iki kibanza ndagiha umwana w'umuntu ari ufata umwanya wa Lusiferi ayobora isi icya kabiri ndamuremana imbaraga n'injyana yo kuramya no guhimbaza reka mbabwire twese umuntu wese afite imirya ya za kitari yose mu mihogo yaha iyi mitsi yose ipanzaha mwe muzango ni imitsi gusa mu buryo bw'ubumana ni imirya ya za kitari ibamo yose aha base ibamo tenari ibamo arto ibamo nico gituma hariya imihogo yawe mwisohora base imihogo yabandi gasohora soprano yindi gasohora alto yindi gasohora habe n'umuntu umwe nange ngenyine ayo yose nayahinduranya sibyo takuriya kwa piano kora kuri piano ifitemo byose biriya byose birimo biba hehe hano okay shiramwe ijwi rinini yo hagati okay ayo majwi yose ndimwumva ko ari kuva hano buriya mba nkanze kumurya wa tenor w'ijwi rito kongera ngakanda kumurya w'ijwi rinini basi ngakanda niyo hagati yose iraha imana ibirema n'umuntu iravuga tuyu azaba afite amajwi yose isa zayuzuza icyubahiro cy'imana bazajya bandamya nishime ndi ku ntebe yanjye irungu rya Lusiferi n'ingabo ze nzarimarwa na bene Adamu bazaba babifite bose mana yanjye mbwira irukwegereye ngo nimba utajya uririmba n'imirya yabitswe itarakoreshejwe irakwama yarakwamye nico gituma bamwe bataki agira ngo aririmba agakorora abandi basohora amajwi ukayoberwa nimba ari ihene yahebebye ukumva amajwi yabaye ukuntu byatewe n'iki nuko atatojwe ariko mirya zose mirya yose iri mu muhogo wa Christophe uyu niyo iri mu mihogo ya nyumwese kuri yahinduranya amajwi kuri yaririmba niko mwese mubishoboye mwarabihawe iyo kido byita tuvangira tuba turi abahanga bateye ubwoba bafite kuramya ariko nubwo biruko kundira Imana ikintu kimwe kugeza iyi saha Imana imaze kubona ko Satani igenda ikoroga ngo yica amajwi ivangira abantu bayobe inshingano z'icyo baremewe Imana isi bavuga sinkigiye nishimira amajwi yawe amajwi nayo azajyamo ariko siyo nzajya ndeba ubu noneho nzajya nishimira amajwi yose uko asohotse ariko nishimire imbaraga ziyasunitse aho zivuye nicyo gituma umudamu aririmba ikijwi bene cyaki ukayoberwa indirimbo yaririmba indirimbo muririmba hana kayicurika mukagira ngo niyinda ahimbye ariko kurya bigize Imana ikishima kahari alarume na bakaruvari baririmbye kahari bande barya abahanga bose mu ba Darlene ntizivangura ijwi ryande aha rya mama Judith
ngirivangure reka mvuge we ni kuko nzi ko atazi kuririmba ngivangure ijwi rye ni rya Darlene mu gihe bombi baririmbiye mu mwuka wo kubaha Imana iti mvuga ati ibihangange bibiri biraririmbye uyu ninde mama Judith na Darlene ngahe bashire hamwe bategere uwo mufungisha ariko byagera imbere y'Imana ikishima ku rwego rutangaje wagira ngo siwe waririmbye ni nk'umumarayika abanyumva tuvuge haleluya aha umunsi murema na gaciro kose kangana na Lucifer yagiraga satani ngabibone arasara habonetse kiremwa kinkubita kudeta gisubira mu mwanya wanjye ijuru ndibure none kinacyo gihawe isi gute satani ati ibindi bishoboka so atarayibamo cange ndayisigaramo cange ayisigaremo na intambara yatangiriye satani aravuga toke akoresha inama nasomye ibitabo by'abanditse ku ntambara ya satani benshi cyane igihe nandikaga igitabo cy'intambara hari uwavuze ngo yahise ajya gukoresha inama ikorera ikuzimaho biro ye nkuriba abwira abadayimoni bose ati twabaye atake habonetse ikindi kiremwa cyahawe imbaraga n'agaciro kangana nako nagiraga ubu rero gihawe isi sinzi iyo tugiye gusigara tuzaba bande mwipange rero turwane intambara y'inkundura nubwo ijuru tutarihangara ariko isaba tuzabahangara tubigenze gute rero niho yavuze ngo ke nihaboneka abakomando babiri baruta abandi bayobora ingabo zose habone kuyobora izo mu kirere habone kuyobora izo ku butaka hanyuma aravuga toke ninduhangana n'ibyo mu kirere mu gitabo cya Samuel Magesa iwa hitaravuga ngo wiswe ngo ni koyikoyi niwe wavuze ngo arafata ikirere hanyuma arwanireyo n'ingabo ze zose bamuha sinzi nimba ari ingabo zingana gusa abadayimoni batayo sinzi nimba ari zingahe zihabwa ikirere zijyayo ijuru rikavaho azamuremera isi yamasezera mundize amashiti yakomere Yesu yego ukinginga bakumvise ariko habaye ataka ikirere cyafunzwe ibisubizo biburaho binyura mburi nzira kugeza ubwo nasubijwe inyuma Gabriel agira gute asubizwe inyuma ngo babona kohereza komanda w'intambara ari wende Mikayeli umugaba ngo niwe wamanutse aza kwintervena ahangana na bya bitero arabibomora ibirindira arabisenya ngo arangize arampamagara ngo izira irabonetse manuka we usange Danieli kuko njyewe singerayo murahari tuvuge haleluya hanyuma Gaburiyeli abona kumanuka azanira Danieli ibisubizo bitewe n'uko Mikayeli arangije iki arangije operasiyo bivuga iki uwabyanditse Samuel Magesa yaravuze ngo iyo abantu basenga buri muntu wese agira tiyo umuheha tiyo izamukamo amasengesho ye direct ikagenda izamugatumbagira ikagera imbere y'intebe y'Imana hanyuma abarera icyo bakora bagerageza gufunga ariya matiyo ngo barebe ko bazimye amasengesho ntagende kugira ngo bakupe communication y'abantu n'Imana ariko muri raporo yatanze yabwiye satani mu nama ngo urabizi hariho abantu badashobotse bananiranye mwisi bakunaniye bigenze gute ko naguhaye ibikoresho byose ngaramubwira ngo hari abantu mbere yuko basenga ngo nabo ubwabo baba bahindutse nk'ibirimo iby'umuriro niyo afashe tiyo
apfa gusenga tiyo yose igahinduka umuriro waka aya masengesho y'aba bantu no gufata tiyo ntituyikoraho ibari bishirira yaka aba ngo nabasengera mukuri no mu mwuka iyo byanyuze mu mwuka nta mudayimoni wabyitanga cyo gituma Yesu yabwiye abantu hageze ngo harageze igihe cyasohoye kwabasenga data bamusengera mukuri no mu mwuka abo nibo data shaka bonyine bari bo bamusenga aravangaba ntibashobotse baratunaniye atunyuraho ari birimo iby'umuriro tukabona birahushutse ngo ari kayabaza ifu vuga ngo abaza ifu ariko mana yanjye aya banebwe ngo azamuka ari imvange atari mu muriro nakazu yazi ngo yatuyafungira mu matiyo akavurirayo kugeza igihe asigara asenga none hakumva nawe ubwe agahita bimenye ko amasengesho atagiye agahita yumva arayakubita agahita muzenguruka haha muri saro tiyirigwa arenga ha rwose kubera iki tiyo yaravuze amasengesho ntakibona hagenda ubu akubitaho gusa agahita mugarukaho atabanyantege nkaho yatwara yafunze yavuriyemo nuko biraho ibyabo twarabishoboye icya kabiri aba bo mu kirere bakora cya mbere mvuze ko ari icyo cyo kwimira amasengesho cya kabiri yavuze ngo aba barwanya imyuka y'abapfuye kugira ngo barebe uko babayobya batagenda ngo baje muri paradi bajye mu bwami bajya gufata intumbi ya Mose ngo bagereyo ijuru rirabibona tugira ijuru rijya rireba mu abantu ni ukuri kose rijya rireba situwasiyo yose na muvema zose zibera ku isi bazireba batya niyo unyereye bohereza marayika kugufata mbwira urwegereye ngo umugongo uba waracitse n'agatwe kaba karamenetse ariko bajya bakora we uzi kunyerera akava imbere y'intebe y'Imana akagufata utarika hasi uzi kunyerera muri dushe akiyaranje uburyo bwose abigukuramo n'aba expere bo kurwana no kuramira abantu Imana irababwira ngo mwa Mikayeli n'ingabo zawe mwiyaranje bitarenze iminota ibiri mube mwarekipeye intumbi ya Mose Satani yayiba akayitwara sinzi iyo mwajya ntimwangarukaho mukora ibishoboka byose murwane intambara kandi muyitsinde Mikayeli ahurira ku ntumbi ya Mose na Lusiferi n'ingabo za Koikoi zose ariho ziri bahanganira mu irango ry'umusozi n'imbaruwa fisiga bafa intumbi ya Mose Satana akavuga ngo uwacumuye ntibivuga ngo arimbuke tumutware marayika aramaga gusa ngo nahawe itegeko riherekejwe ngo n'ubuntu bw'Imana butangaje Imana ikurikije Imana irebye amateka y'ibyo Mose yakoze byayinaniye ko yamutakaza yavuze ngo Kanani yo mu isi ntazayigeramo ariko ijuru ryo Mose ari mu bagabo bagomba kuba mu ba mbere bagomba kurihagararamo niyo mpamvu ntumwe kumureka ipera utwo dukosa uhaye umurega yatubabariwe umunsi aducumura kubera ko imbabazi z'Imana ziraruta ibyaha bya Mose murahari muvuge haleluya Satana arumirwa Mose aducitsate ngo bagire uburyo communication y'itumanaho uburyo Samuel Magese yabyanditse ahamagara Satani ngo urabizi birananiranye indumbi ya Mose biranze hashi ingabo zikomeye za Mikayeli turahanganye mu irango Satani ati gute ni mumurege ko yacumuye muribuka nimba ari muri Zekariya
ahandi satani ngo yagiye kurega Yoshua ngo yambaye imyenda y'ibizinga ngamurega ati yambaye imyenda y'ibizinga bituma Imana ihita yohereza marayika ubwo satana mureze atwibukije natwe kumugirira neza nimujyana imyambaro myiza mugenda mu mwambike kugira ngo satana atabone icyo asubira kumurega reka nkubwire umuntu wese ugihagaze mu buntu bw'Imana atemera ibyaha ashobora kubigwamo ariko adashobora gukora icyaha gukora icyaha no kugwa mucaha biratandukanye kugwa mucaha n'ukuraswa ariko gukora icyaha n'ukukigambirira ibi byaha byose abantu bakora batagambiriye ntibishobora gukuraho communication n'ubusabane ntibishoboka kubera ko si ibyaha by'ibyitumano n'ibyaha by'ibitero by'ibira byo babarasa ibyo niyo ukiguyemo satana ahita ajya kurega iyo akurezaho bituma Imana ihita ikoherereza ubuntu n'imbabazi zigutwikira kugira ngo satana adakomeza kukurira yitwaje izo ntege nke zibyakuguyeho utagambiriye ibyaha ntibigambirirwa nibyo bikupfa communication hagati y'umuntu n'Imana gusa byonyine ariko ako nkundi ahantu hatumye nkundi Imana abwira satani ngo erega Mikaeli arababwira ngo Imana yacu ni Imana ifuha izifuhira abakiranutsi ku buryo yatanga ingabo zigashira ntishobora kubareka none natekereje akantu nimba Imana ifuhira intumbi ya Mose ariko si nicyo gusa nasomye andi muri Bibiliya ndumirwa nsanga Imana Imana igafuhira udukombe two mu rusengero hariya muri Babiloni muri bwe cya Daniyeli ibikombe byo mu rusengero ngo baje kubinywesha gusa ngo babitereke hano mu kabare ku mwami ngo baje gusuka basukamo umuvinyo ngo baje gutora ngo basome Imana ifuhira udukombe ariko naravuze Imana ifuhira udukombe two mu rusengero yareka abagabo bahagarara imbere yayo n'abagore bayisenga gute bayitangira amaturo bakitegera amaboko bakirizwa n'ubuntu bw'Imana bakirara mu bitaramo bakiza mu gatatu bagitanga ibya cumi Imana irabafuhira bene abo bantu ntiyapfa kubareka gutyo ikindi mutazi Imana izirwana kubo yamaze kuronka kavuga ati abo naronse ntihakancike n'umwe mu barundaho ingabo z'abamarayika nibiba ngombwa musukeho n'ubuntu bw'Imana bizabarinda kugeza bagiye arabera ntimukagire ngo nimwe mujye mwirinda mugakiza no hari imbaraga zituri inyuma zaba iz'abamarayika zaba ubuntu bw'Imana buturiho byose birahari ngo bizatugezeyo Lelan fonega inyuma yawe haringa zishizwe kukubaniya uwe imanita bererako niba mwabyemeye ko bahari dukomera Imana amashi Ay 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 Intumbi ya Mose yarabacitse Mose ntabwo yaheranwe Mose ari mu bwambi yaragiye nikibigaragaza kimenyetso cy'ukuri nuko kuri Elayono umunsi Yesu hazamuka mu bagabo babiri baje kumutega ngo bakorere misere please y'ubutambyi n'ubuhanuzi harimo Eliya harimo na Mose yarazanye ibitabo byose by'ubutambyi abantu niyo bumeta ikumbe wa mugabo yagezeyo ikindi cyanejeje hari nuko Imana yari yaramubwiye ngo Kanani uzayigeramo ngamara fata yigezemo imwikira mu butayu ndeberaho Imana ivuga aho kumanga isezerano rireke kuba ahubwo yakuzura warapfuye ikagutereka aho yavuze
hanyuma ukazagenda warahageze. Mose yisanga ahagaze ku musozi muri Kanani, ya yindi yapfuye atagezemo, kugira ngo Imana itazitwinya kinyoma. Genda ari we ujyana ibitabo uhagarare na Yesu urebe Kanani nayo narakubwiye ko ntajya mbesha. Ninde ufite isezerano avuge ngo haleluya. Iyabikubwiye niyo kwizerwa, iyabikubwiye niyo kwizerwa. Ntacyo yavuze kizahera, nta n'icyo yavuze yibagirwa. Ibihanze amaso kandi biri inyuma yabyo ngo ibizerekeze, ibinyuma y'ijambo ngo izarisohoze. Nta ryayo ritakara, nta ryayo ritakara. Babwire niki nacyo. Ntabwo turi ingabo zireze, ntabwo turi n'ingabo ziyoboye. Turayoboye, turayobowe, turanashinganye, turanarinze. Dufitiwe plan ikomeye mu buryo Imana ivuga ngo aho kubura bariya ndarwana makundura ngaruhe na bene wabo basigaye. Mugira senga ibituma isi ishira ntibyabaye byose, iba yarashize itegereje ko nabo bose bazagaruka. Naho kutubura twe yaronseho ni umugani, ntibidashoboka keretse iyo wikuyemo wenyine. Ariko utikuyemo nta mbaraga zagukuramo ukurwanirira. Arahari kandi arashoboye. Singa babuze, sinubushaka buze. Abaraha mu mwuka nibavuge ngo haleluya. Yes. Romanukaho, manukeho. Okay. Deka kugira ngo nihute, deka ve mu ngabo zirwanira mu kirere. Satana ahita afata izindi ngabo zihano n'umuyobozi wazo. Atorwa umuyobozi wa w'ingabo zirwanira ku butaka, baravuga ati ninde wahangana nabo ku butaka, azarwane n'ikiremwa muntu bahura mu mayira izu ijoro n'amanywa. Haboneka wo Samuel Magese yiswe ngo ni witwa Ibirisi. Ibirisi aravuga ati njyewe mundekere ubutaka, ndayirwaniye ku butaka, ariko umba abakomando b'abahanga ngomba gukorana nabo, isi tukayiyobya. Isi tukagira gute? Akamana. Isi tukayiyobya. Icyo yakoze, yahise amwohereza Ibirisi aragenda ngashike na wagabura ingabo. Ibirisi yaravuze ngo ngiye nzakora ikintu kimwe, nzarwanira gufata imitima gusa, umutima wonyine, izindi ngingo zireke. Kubera ko umutima w'umuntu uba mu intebe imwe gusa, intebe imwe gusa. Iyo yayifashe akayicaraho, sha baragutekinika ukaba igikoresho cy'abadayimoni mu buryo wibura. Kandi iyi ntebe yo Kristo yayifashe, nta busatani nabwo bukorosinga. Ni inkuba zibiri zidasangira igicu, ntibashobora kubanamo. Iyo umwe yinjiye undi ntashobora kwinjira. Aravuga ati njye naho nzicara nimara abandi bagabura ahandi. Yohereza abo yise Magesa yiswe ngo ni abajenerali batandatu, aribo bagomba kurwanira kuyobora intambara zose zo ku butaka. Agira gute? Ahita arabohereza. Yohereza uwa mbere witwa ngo ni Amirije Shiragayi, witwa Ragayi, umujenerali witwa Ragayi. Uyu iwe aravuga ati njyewe icyo ngiye gukora, ngiye gufata imitwe, ubwenge, ngiye gukoroga ubwenge bw'abatuye isi, nzabuhindura ubuswa cyangwa mbuhindura ubusazi. Gute se? Barama ati uzabishobora ute? Nzabima gusa ubwenge bw'ukuri,
mbarekera ubwenge butari bwo. Yakobo kangahe? Yakobo gatatu ku 10 na kangahe? 17. Nyagira wansomera ku 10 na gatatu. Harimo ubwenge ahantu usomye muri Yakobo cyane nubwo utasoma harimo ubwenge butanu. Uyu mudayimoni yate okay. Ubwenge umwe nubw'Imana hakaza ubundi ariko ubukurikira bwose nubwo uyu mudayimoni yazanye. Havugamo ubwenge bw'abantu hari ubwenge bw'Imana hakaba ubwenge bw'abantu hakaba ubwenge bw'inyamaswa bantu hakaba ubwenge bw'isi hakaba ubwenge bw'abadayimoni nubwenge butanu. Iyo ubonye utakaje ubwenge bw'Imana ukabona utakaje ubwe byibura nunatakaje ubw'Imana ukagira amahirwe ukagumana ubw'abantu. Niba abantu mubona beza ari imfura mu isi ariko ubabwira Imana bakaguseka kwitabaho ariko wasanga ni imfura zo mu isi bafite ubwenge bw'abantu bemera ikiremwa muntu cyose ko ari mwene wabo bemera umuntu wese ko ari umuntu bamwitaho kamwende se ntibarobanura ba umuntu ni umuntu amubona nkawe nubwenge bw'abantu ariko aba nabo iyo batakaje ubu usanga kenshi ni beza mu mico ni beza mu miryango ni beza mu gihugu ariko ugasanga bafite ikibazo bakoroganye ni yabaremye niyo ngorane bagiye naho bano bandi bose bakurikira ko ari batatu ababo ni ibishitani byigendera aba bafite ubwenge bw'inyamaswa abantu nukuvuga ngo ni umuntu wagiye kuri level y'inyamaswa. Inyamaswa iyo zagwiriye timenya nyirasenge na se wabo na mushiki wayo. Inyamaswa ishobora kubyara murumuna wayo ishobora kubyara mubyara wayo ishobora kubyarira byose ta control. Niba abantu musigaye mubona kumbuga nkoranyambaga usanga nabandi twumva mu binyamakuru ngo umugabo yateye undi umukobwa we umugabo akibyarira ese wababaye icyari umugabo akibyarira numuke ese numwuzukuru umugabo akibyarira umwuzukuru kandi uwo mwuzukuru akaba umwana we. Ni nyamaswa ziteye gutyo nizo zikora bene ibyo. Aha nibwo bwenge bw'inyamaswa yavuze na abantu bari kuri level atakimenya gusobanura batakigira kirazira ibintu byose bashize ku murongo gusa tacho bimubwiye. Niba abantu ubona umugabo kumva ngo yabyariye mukase isagira umugore wundi yashatse wenda nyina yarapfuye wamara ukumva ngo yaramubyari yana akabyara bari umunabe izo ni nyamaswa abantu ubwenge bw'abadayimoni tubuci controller uburi gikoresho cyo niba abantu ubona bameze kudushitani mwisi atekereza nk'abadayimoni kuresona kwe nibyo akora we na satani kubatandukanya biragoye kubatandukanya ni shitani yigendera beno mbese inyota ye ni ukubona abandi bababaye gusa cyangwa se kubona baguwe nabi n'abapfa ntacyo bamubwiye ntahaga abapfa shitani ntizihaga abapfa nta kinya bagira tumubwire ngo uyu ni mwene wabo mwanga kuruta uwo atazi. Niba bagera bakava mu itsinda ry'ibikoresha aba badayimoni bakoresha adayimoni ziyo zigikora zikaba zisigara aribo zikoresha nibwo bwenge buyoboye isi muri iki gihe. Uyu iwe yaravuze ati nicyo nzakora gusa nzabucurika nibagize abanyabwenge bose ko nta mana ibaho. Ariko Yobu yavuze gute 28 kuri 28? Aha kubaho Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kwishishuka akaragacombora abantu kubaha Imana
barabisiba niyo mpamvu zabona abahanga bisiba bakora ibyogajuru bagize gute bari abasava bahambaye kurikirana amateka urebe benshi ntibemera ko ni Imana ibaho nigeze guhura n'umugabo ukora muri Banki Mondiale arambwira ati rwose amashuri nizi ibihugu byose nazengurutsemo twiganye n'abantu benshi kugeza ubwo tuba twige kumenya ko Imana itabaho ngo twakoze amareshenshe n'ibitabo turabyandika dusanga ntibaho ariko yicaye muri Banki Mondiale ibintu arabitunganya isi yose igatangara avumbura ibintu uburyo ekonomi bikibenda ibyo ariko ntiyemera ko Imana ibaho yaje kuyemezwa n'iki kubera hari ibintu niba bari baragiyemo byimba ari by'abarozi kuri wasinzi byageze igihe biramuparanganya noneho atangira guterwa n'ibintu by'ibisazi mu mutwe yaba ari kuri computer yandika muri Banki Mondiale bikamubwira ibindi yandika akandika ibintu bitaboye sora copy bakumirwa ko ari umuhanga kuruta babose byamugendeye gute levo ya kabiri byamutwayeho bene abo niko bagendiye bamaze kubirambamo bitangira rero kubahonda bo urabikorera ariko nyuma amaherezo akaba ari we bihonda ngo ageraho yatwara imodoka akabona ikintu kimwitambitse imbere yakwepfa akagonga hakurya y'umuhanda amapoto n'ibindi njyewe twahuye amaze kugonga imodoka eshatu azimenagura zose Imana igakinga akavamo umugore niwe yavuze ati none uba azana abapfumu bose bashoboka barananirana birananirana umugore atari ko sereka nkuzanira undi muntu wa gute ngo yawe ngo afite ukuntu kubera ko azi ko Imana yihakana ngo bakore ibindi bintu mu buryo bw'igitabo bagusomera akakuganiriza atinya kuvuga ko ndi umukozi w'Imana arantwara ndagenda ngo nshike mu nzu ye ngo ndebe ndamuganiriza turaganiriye bite arambwira ati none se we abapfumu narisha amafaranga atabarika bakananirwa none nkaba ngeze ahantu singibasha no kujya ku kazi nimba ari ibihumbi icumi by'amadolari ku kwezi agezanda ariko ntibashaka kumukura mu buhanga afite barabona ati tugerageze byibura umwaka wose yagiye Swiss kwivuza yagiye Belgique yagiye hehe ibintu bene ibyo hanyuma icaje kumubaho niki niho namenye Imana igira amaboko izireka abantu bakagira ngo ngihwanye nabo ariko iyo yabitumye ifite agasinga ikoraho bagafarangana kugeza ubwo bazayishaka yarambwiye mbwira ukoresha tekinike zihe nk'abaganga cyangwa abapfumu ntoya njyewe ndi hagati yabo ngabo gute se ibikoresho ko ntabyo wazanye nari mfite akabibiliya gato cyane gafunze na mashini njyewe nkoresha aka gatabo gusa agatabo nti none se urakandongera urakavuguta urakagira gute ndagusomera ndagusomera gusa uzaza usoma binyinjiremo cyangwa biragenda gute arambwira tumwe kubwire nimba wizeye ko ibyo mukora biri seri ahita ajya mu cumba azana carnet de cheque asinyiraho amadolari igihumbi arambwira toke mu cumweru kimwe n'imbuzi ko wamvura ngakira muri icyo cumweru ndaguhemba amadolari igihumbi kandi babitwara ukwezi ndaguhemba ibihumbi bibiri na magana atanu ndabwira tumwe nkubwire ibi byacu iyo utanze ingurane iyo utanze amafaranga ngo twishure twebwe ntibikora ngo mubwire gutyo ahita ahindukirana umugore bangumve iyi si sinye simusigaye yerekana ko ibyabona watabyizera nimba byemera ko bikora ni gute yari kwanga fakture kumva fakture ngo ayo nzamwishura ndabwira ati byacu niko bikora iyo twe uduhaye ingurane birapfa ndabikora kwa gusa kandi ukire ntacu utanze ibyo birahagije undi atari ku bute vraiment ibi arahaguruka bene abantu birata ubwenge bwabacanganyikishije ariko ubwenge bw'iyi si butarimo butarimo Imana ngo arange ati none se tinyemerera ahubwo njye wicanzanye ngikore umugore atumve shiri icara tumuha umwanya akora ibye
toke aricara ngo yicare ndahagurutse mfashe bibiliya ndayirambuye ngiye kubasomera tangira kubasomera ndabwira ngo Yesu Kristo uko yararesha ni ko ari no uyu munsi ayayayaya kandi ni ko zahora Yesu yabafuye turabihamya yagaruriye abana badamu bikoreye amaboko bapfuye kanswe ubwihagaze aragukiza nawe arandeba bende kuko ndo nafite umujinya wose ndamucanira makuru ya Yesu akazaba kareye umugore ngo ngo buko biranyinjira ngo cangwe mu bantu bose nasengeye kuva mbayeho sinzamwibagwe yandutiye abantu bose mwisi umugore ati nuko nyine koko birinjira hanyuma aricaye ngo ndangize kuvuga ati mupfukame rero n'amavi yanyu mufatane ibiganza ngira mbasengere ariko ngira ngo umugore amumfatire simpendizera uyu mugabo umugore abamufasha barafatana amaboko ndatangiye gusenga nzenguruka muri salo nahumirije nafunze amaso ngo njye kwitereje kujya nafunze amaso kaza mbona imirabyo kiranyura mu maso ngo pya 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 ndahumura ngo mpumure ndangiza ahagaze nk'ahariya na pare foto ariko arafotora gusa imirabyo yandenze ndavuga ati nono iyi ni shitani yigendera uyu mukere yahagurutse yagiye gutora mapare ubu sibi ndabikira gute arakubise nerekerayo ntangira gusenga nerekeyeyo bene uko arafotora ngo arangize ayirambise ku meza aragarutse apfukamye hahandi ngo apfukame hahandi ndakomeje ndasenga ndabasenge ndabazengurutse ndarwanda tinyuka mbanza kurambika ibiganza ku mugore kuko yari yanahumirizaga nyine yabaga ameze gutya akazareba uko nuko kora ku mugore ndasenga abone ko nta kibi kirimo nta kibazo ngo ndangize nawe ndamwegera mfashe ku bitugu byombi ndasenga no akazareba gutya nyina ndebera bene aha mu ijosi ndasenze ndarangije ngo ndangize gusenga towe kubera nabonye ihariye sinasubiye no kwicara narabwiye ati murabizi ndarangije gusenga akazi kanjye kararangiye mumberekeze ntahe sinirirwa nsaba kwicara ko nangega ibindi bibazo byinshi abaza baramperekeje tugeza ku muryango nuko ambaye uko karavuga ngo ngubu warangije ni kuriya kose ntanda kandi uko gusiga no kunywa no gira gute tibyarangiye ni kuriya kose genda nti uko amasaha agenda niko biri bugende bikora okay mbivuga uko byizera ariko nibyo byabaye ubuhanuzi hanyuma umugore aramperekeza ngeza ku muhanda ndagiye bari gutaha baragarutse baricaye afashe mashini agiye kwicaraho muri salo hari tumwe yakoraga bene aho yumva araparanganya akayireka bene ku imodoka yarazimaze ntakijya ku kazi ikindi gitangaza ntasinzira amaze amezi atatu habe no guhuza ingohe azara aravuga umugore ni nasho camuteye ikibazo kurenza ibindi azara aravuga adasinzira na gato ndataha ngo ngeze saa cyenda z'ijoro mbona telefone iri gusona ngo ndembona ni wa mudamu ndavuga tubuse kwa yo telefone butaracya byagenze gute ndamwihorera saa kumi ara telefone ndayifata tibiti mukozi w'Imana umbabarire saa kumi n'imwe zuzuye ndakomanga iwanyu bankingurire ndabanje uzi wacu nde kugira gute umbabarire nze kubwire ibyabaye hano iwacu ngewe ndibaza mana yanjye none se byabaye byaserembutse none waravuga ko nabisajije burundu saa kumi n'imwe yarakomanze baramukingurira ngo yinjira cinjira nanje narimvuye narabyutse njya muri dushe karabo maso ndaza ngo duhure ahita apfukamaho muri salo atega amaboko ararira ariko numva tereka numva ibyo avuga
ararira nimba ari bibaravuga nyine ko byacitse nimba ari byiza numva aravuga ati Yesu uri umugabo Yesu uri umugabo Yesu uri umugabo Yesu ibyo nkoreye barangiye tibitese ati umugabo wanjye yafashe computer 1845 ku meza ngajye kwandikamo katubiri biramunanira atangira guhanagura mu maso yumva biranze ni nkabyo kwibishingwe benuko arambwiye ati sinzi uko mbaye birananiye no kureba muri mashine reka njye mu gitanda ndebe ngo ajye mu gitanda yirambika n'inkweto ngarangize mugore arambwira ngo yararanye inkweto nubara zifite nanze kumushaganya ngo ndakome ibitotsi yabuze imyaka yose ndamureka yaraye uko nubara zifite ushaka uze tugende nimbuja kumubyutsa mu mateka kuva ibibije ntarasinzira zararavuga ntiyigeze avuga habe n'ijambo rimwe yasinziriye ngo wapfuye ndebera sinze na 40 nimba ari ningahe hafi saa moya kugeza ubu ntaziko bwana keye ntaziko na nagiye tivukama dushima imana turayishima asubirayo ngasubire ntumwihorere nubwo yasambira umubyutsa aramwihorera sambira aramubyutsa aragenda roga araza muha icyayi bene uko aramubwira ati arahindukira abwira madamu ngo bwa buvuzi bwa wa mugabo ntangiye kubwemera buriya ka gatabo kuri ya mugabo vraiment kariya gatabo ndangiye kukemera ndabona gatangiye gukora ibintu tinon mu icyayi vuba duhite tugenda tuje kureba cyo kureba wa mugabo sinarara ntamubonye saa tatu bari bageze iwacu bwira madamu ati wa mugabo araje nakubwiraga tubona araje arinjira ariko azaciye bugufi Yesu ni mwiza Yesu azahinahina abagabo bagagaya akabahinahina bakoroha bari ibitangaza umugabo yoroshe asuhuza neza mpobe na wundi yampaye ni kuri sinzi ko ari intoke eshatu zagezeyo kuva uwo munsi yamajwi arashira ibitotsi biragaruka yamajwi yatumaga agonga ntiyagaruka asubiye ku kazi wa wundi muzima mana yanyu arambwira ati nshakira agatabo nkakarya nanjye ngatunge itakabiri umbwire uko nabigenza narambwiye turapfukama wakira umwami Yesu nta kintu canshimishe nko kumubona ahagaze mu mazi n'ingene kingana agiye kubatizwa ati ndashaka gukurikira ati ibi bintu nabyize mu isi nari nzi ko kandi abatabyemera ni benshi mu isi nimuvuge ngo Yesu ni umwami arahari Yesu ni umwami arahari umujenerali wa kabiri yitwa Zihaka uyu ni umudayimoni waje gutera inyota y'inzoga ku batuye mu isi ubusinzi ngo ni nawe utera ubusinzi n'ubusazi ibintu bibiri kuko bose iyo byabakomeranye bakora bimwe bashaka kwiyambura ubusa bashaka gutuka uwo batazi uwasinze cyangwa uwagize ikibazo cyo mu mutwe ibyo niwe muri raporo yavuze ngo nibyo bibiri gusa azakoresha kugira ngo arebe ko yacanganyikisha abantu kuko ngo nibasinda bazakora ibyaha n'ibyo batinyaga byose mwarabibonye ko inzoga ingene uburyo zikingurira ibindi byaha byinshi nta muntu uzitindamo ngo areke gukora utwaha twinshi zikanakenesha imiryango zigateza ibibazo uwa gatatu ni umujenerali witwa Ashike uyu yavuze ngo nzatera irari mu bagabo nta mugabo uzigera anyurwa n'umugore we nta n'umugabo uzabumbwa no gutunga umugore we niba ngombwa azatunge benshi uyu yasabye ko bamwongera grade agiye mu nama Samuel Magesa yanditse bagiyemo kwa Satani ngo aravuga ngo bamwongere grade ngo nashoboye abagabo ku rwego ruhanitse ngo ikibimenyetso mu byo Samuel yanditse ngo ikimenyetso ngo na Salomo wari umuhanga
w'umunyabwenge wubahaga Imana ariko mureba ibyo namukoze ageze ku bagore igihumbi ngo baramubwira ngo koko uyakwiye kongerwa grade kuko ibyo yakoze birahambaye nimuvuge ngaragatsindwa mu izina rya Yesu mu miryango yacu mu gihugu cacu muri Afrika yacu no mu isi ingo zirashize abagabo barashize hanze bafite abagore ariko bakagira n'utugore pembeni tudashobotse ariko ubu noneho ndatera abagabo gusa n'abagore abamereye nabo usigaye unyura ku mihanda ugasanga benuko bushize nagize igiterane hari igikondo mu gace bita ngo ni Sodom sinakubiswe ni naravuye toke abakora umwuga w'uburaya bose bamanuke natungwe nuko abaje benshi ari abakobwa n'abadamu hari abadamu baje akazana n'udukobwa twe ngo kubera amafaranga ari make yabitoje n'abana biwe ibintu bene ibyo ariko Imana ishimwe ejo bundi Yesu yarabagendereye arabiyereka ubu n'abana b'Imana aho hantu hari hagoye pe ariko umuco w'Imana warahamurikiye bigeze no mu badamu baratabagabo bakagenda bashaka utundi pembe n'ibintu bene byo ngibyo uyu mudayimoni ntabwo yoroshe ni wowe nyine wasabye kongerwa grade wakanewe bamwise kapiteni Tama uyu we ngo nuteri irari gusa yaravuze ngo nzatera ibyifuzo mu isi byo kwifuza ubutunzi ngo abazabubura bazibe abandi bazaroge abandi bazakora ibiki bako abandi bazajya kuzima abandi bahakikisha inzira zose kandi baravuga ngo mwiyerekwa ryo byanditse yavuze ngo yazanye bombe imwe gusa ngo riyo nyine yateye mu isi ariko ngo yarasakuje isi yose irayumva ngo iravuga ngo ubutunzi ngo bari mu isi bose biruka inyuma y'ubutunzi kugeza ubwo ngo bibagirwa ngo ku Imana ibaho ngo abandi ngo baraho bibagirwa abagore n'abana ko babagira biruka ntimuri mukubona ko abantu bacanganyikiwe umuntu wiruka inyuma y'amafaranga karuba kibagirwa ko yabyaye agasigara areresha abantu ifaranga ntacyo nubwo mutambona mwakira amafaranga murye bakazajya guhura ubwana bwa rafaranga nyiko bwa buzubarera uyu ntabwo yoroheye isi ariko munyemerere tumukubite mu izina rya Yesu atsindwe mu izina rya Yesu mubizera abantu be kugira irari y'ibintu ibarenge bagera ubwo bakora n'ibidakorwa okay wa gatanu n'umujenerali wise ngo ni shuguri uyu we ni jenerali utera imiruho aravuga ngo nzabatera imiruho kugera ubwo gusenga bibananira baruhe batagangare bakora ibikenewe bakore n'ibidakenewe baruhe azananirwa kweguha ngo asenge n'icyagi usigaye ubona nigeze kubona muri Kongo umugabo yakubise umugore we kandi amukubita ari gusenga umugore we ngo ntituryama tudasenze umugabo yari umunebwe ngo ari kuzungora ngo ntitworyama ati no ngo abicaze ngo basenge umugore ngo agire ngo arapfukama ngo asenge kera barahunyije aho yoga asenze ngo mana gira gute sinzi ibyo yavuze ngo mana ngo mpi inyama ngo avuge inyama umugabo ati kumbe uyu munyagwa niwe uza usaba inyama none inka zanjye zarashize zipfa ntizicyonsa naho aba yasabye inyama taragatora inkoni ngo amukubite biruka urupango rwose basohoka babakirize ku muhanda naramubije ndavuga tuyo miruho yari yamutsinze kabisa nuko shuguri zari zabaye nyinshi mana mbwirira ukwegereye ngo mukore akazi kabatunga ariko mureke kwibagirwa ku Imana ibaho Imana igira igihe cyayo nayo dukore pe tubeho neza ariko Imana igira igihe ziburirwa umwanya turabafite benshi dufite bene wanyu dufite bene wacu batega ikandagira mu materaniro ngo baba biruhi bararushe nyine shuguri yarabamaze ariko umudayimoni turamusenye mu izina rya Yesu mu matorero no mu miryango yacu mu izina rya Yesu uwa gatandatu no muri etana witwa Mashindano aha uyu we yaje gutera iki yaje gutera impara akavuye gusubiranamo amakimbirane dayimoni wa makimbirane aho yakubise kugira ngo azahave umuryango wagize amakimbirane arababwira ngo aho kugarukira mwene so uzapfe
n'abakoroganye mu miryango n'abakoroganye mu gihugu n'abakoroganye mana kugira ngo isi zumvikane ni ikibazo ahari intambara kwisi ni uhagarara hagati agateza akavuyo basubiranemo nibamara azabangire kwiyunga ayayayayaya okay reka nsore zambabwire iki aba bose barakoze ngo bamanuke bose mu nama kubwira satara nimuze mumbwire ko isi mwayifashe nta numwe wabananiye ngo bagere bavuga amagambo abiri mana yanjye baravuga ngo twagize ikibazo aba ba generali bose ikibazo bahuye na barawe ngo ikibazo cyatumye isi tunanira irimo igitabo kigezweho kiri gusomwa cyane cyitwa gute baramubwira bose icyarimwe ngo cyitwa Bibiliya yera Bibiliya takatifu ati cyo gikose igitangaza baragisoma tukababura ati gitangaje kirimo okay muri raporo yawe bavuze igitabo kime kibagoye baravuga ati iyo basomye igitabo cy'umubwiriza ati dufite ibibazo ugira ngo bahendeshe iki bakavuga ngo ubusa byose ni ubusa ibyo umuntu agokera akiri mu mubiri byose ni ubusa ati rero ntacyo waba ukibafatisha ngo bakwemerere iki gitabo kibafiteho imbaraga mana yanjye Bibiliya irakabaho mu izina rya Yesu Imana izarinde Bibiliya kuvaho izahoreho mu isi ndavuze ngo pore ku bantu batagira Bibiliya ndavuze ngo pore ku bantu batagira Bibiliya intwara bera bahawe ngiye bari abo bose mvuze okay nta mwanya afite sinzagaruka kwa ari ukwigerezaho tuvuge haleluya reka bisoze aba baravuye ngo birira bagoye ngo bavengira none se dukora iki twongera abandi bakomando noneho baze binjire no mu nsengero kuko tunaniwe na Bibiliya tunaniwe n'abagira amateraniro Bibiliya n'amateraniro nico cananiye bano bose aba ba generali ba mbere bibiri gusa Bibiliya n'amateraniro ni ikibazo okay ndabongera abandi aba haba majori 10 uwitwa Fitina major uzatera inzigo cuki uzatera urwango wivu uzatera ishari gasia uzatera imidugararo korofeka uzatera barazuri birahaya uzamara isoni isigapepuka abantu bagashira isoni bakaruha bakagenda bambaye ubusa ntimubona ko ari hisigeze ubureba imihanda bari gusa abakecuru bari gusa abasaza bari gusa abana bari gusa udukobwa turi gusa ibiki bigize gute birahaya isoni zizashira abahemuka bahemuke kuzuba abiba bibe nta soni ariko mana ya abantu basiyambura ubusa isoni zibashire bakora ibitarigeze bikorwa ubu niho tugeze ninduka igira isoni genda ureba amateleviziyo menshi ibintu byose yerekana bibereye gusa none si ibyo gusa no mu mihanda niko bimeze byibura twe turacyafite agahengwi ni wacu benuko ariko hari ibihugu barazitaye hari umukozi w'Imana twavuganaga mu Munyamerika turi kumwe hano tugeze i Remera tugendana benuko sinzi ikintu twari tuvuze aravuga ngo mwe muracyafite amahirwe muracyafite umuco muracyafite no bukristo ati mwebwe urabona abantu bose ukabona arisimate barati twebwe file yose baba bambaye ubusa twarabimenyereye waba wicaranye n'abana n'abakazana nta kibazo none se urajya tuguruka ngo uve ku isi nibira haya isoni yarazimaze hari n'ikindi undi mu majoro bitwa ngo ni mimi ngo aho abantu bose umuntu wese azashanga ibintu byo ari njye uvugwa ari njye bamenya ibyiza bari njye iriya nte bari njye uyicaraho nimbura uko nyicaraho muhitane byibura kugira ibyo byageze no mu nsengero basigaye bashaka kumarana umuntu ngo ndebe ukuriya namukuraho nanjye kahicara abazimu gusa bigendera bonyine nimuvuge ngo nibatsindwe mu izina rya Yesu
nsoza aba bose ko ari 10 baraje baragerageza bo ngo bamwe binjira mu nsengero ariko cyababayeho basubiye baravanga ibyo tuboneye mu nsengero biteye ubwoba hari mwabanya ati kugira ngo twinjiremo wiseseka ku munebwe ukinjira hako mwabanebwe ntimukaza mutwinjiriza abazimu yego mana ati twiseseka ku banebwe ukagendera kuri uwo basukaba nk'uwihengekaho ariko iyo ku ruhande rwe haje umunyamuriro mwabanyamiriro mwe nimuwakire mu izina rya Yesu haleluya mugomba ko abaheburayo abamarayika yabagize imiyaga abagaragu babagira imiriro yakayigurumana nimusubiramo ngo turi imiriro tugomba kwemerera utuzimu ko tukwicara iruhande daboro sinisho tugomba kwemera ko utuzimu tunyura no hejuru y'inzu yawe gute se urumuriro utazima dufite Yesu utagenda n'umwuka twaro uhawe witeka numuriro turyamana turemisha ko tunawufite nigeze kuremisha ko ngo nsuze umukobwa umwe nkwaye ikiganza bendu ngo ngo umukozi w'Imana avuze gucyo nanje nza nigishika ngo no nakanebwe kibereya ngo ngafate guye dusuzanye kama gatangira kubwejagura abazimu baratumuka ariko none igitangaza tubuse madama ngana tubuse urabigenza gutuko nti nta kuti deliverance ndayikorera hano ndagasiga gucya se kwinjirira kubaza ifu tukabona aho twiseseka kugira ngo dutangire kurwanya n'abana atari kwa bo banyamiriro s'abana baratugoye baradutwika iyo baguhaye misiyo kurwanira mwe urashuga tokombera ukabura kubigenza n'amago yabo ntidupfa kwinjira atabona ikibazo arabaza ngo se bafite bombe zihe bakoresha zatumye mubananirwa baravuga ngo bafite ibintu bibiri birarutana cha gitabo twavugaga ndese nibi bafite ikintu bakoresha ngo jina la Yesu bakagira n'ikintu bakoresha ngo damu ya Yesu ibi bibiri yo babiduteye nta wikontrola tuja kwisanga twese turi ku birometre bya kure nimuvuge ngo haleluya nico gituma bibiriva ngo twahawe izina riruta yandi mazina yose arayo mu ijuru arayo mu isara ikuzimu ntarindi zina tari rya Yesu nta kirenza amaraso nta guhumana kudakizwa n'amaraso ya Yesu nta kuriho aya maraso ni protection n'urukingo rukingira abantu imbaraga iyo ari yo yose ntimukayakerense ntimukayakinishe muhagarare kuco mwizeye isi irimo intambara simusiga isi y'abadayimoni ihanganye n'isi y'umwuka abinjiye nimugumi yo mwinjiye muri Yesu muhangane no kugarura abari hanze ariko mube mwemera icyo mwagizwe ikindi cyabashoboje iyo babonye umukristo ngo wisuzugura uwo bamwigirizaho nkana rwose ariko iyo basanga babandi biyemera bihagazeho bemera agaciro k'amaraso n'izina nta zindi mbaraga ukeneye ngo zikurundweho gusa wowe iyo ugomba kwikomatana n'aya maraso warangiza ukamenya ko ikirwanishwa kimwe tugira ari izina rya Yesu ngo baramubwiye ngo ni amaraso ngo ni izina rya Yesu ngibyo ngo babivuge babona satani yikubise hasi aratemba ngo nindu babwiye kuvugira iryo zina hano ko muzi ku iryo zina ariryo ryansindiye mu ijuru akanansindira mu isi none hano muri vuzuruki arababwira ngo reka mbabwire ukuri uwo ntitumushoboye ntituzanamushobora uwo afite ubudahangarwa tutegera Ay. Aho muri ico gitabo Satani yavuze Yesu birenze uko abantu bamuvuga. Aravuga tu ni ntavogerwa ni ntagereranywa.
afite ubudahangarwa sinanapima muze mukwepa imihanda atarimo niyo mpamvu saba bera mwakabyaramwe nimwomeke Yesu ku mihanda yose Yesu bamushire ku mazu yose Yesu bamushire ahantu hose mu mayira niwe wenyine ufite imbaraga zo gucogoza isi y'umwijima naho hirya ya Yesu ntacagukiza Satani kandi cyagukiza isi ibyo barabishoboye niho yababwiye ngo uwo ni uzaducira urubanza rwa nyuma atariko nimureke tureke gucika intege twihagarareho basi tubona imbaga nyinshi tuzajyana ariko nimba ari uwo mwahuye nawe mu nsengero nimba ari uwo mwahuye nawe baramubwira ati nta gikoresho basi waduha cyahangana na jina ra Yesu na yamaraso ya Yesu Satani arababwira ngo ntacungira nta nico tuzagira iryo sina nayo maraso take ayayayaya muhaguruke duvuze impundu muhaguruke haleluya ayayayaya ayeso Dashimu musaraba Dashima yamfanziza Ariko chane chane Dashima umami Yesu Dashima we Dashimu musaraba Wa Yesu ndashima yavanziza ariko chale chale ndashima umami Yesu Muzamure ibiganza byanyu nk'abatsinze munyemerere aba badayimoni bose Ibi bikorwa mu isi y'umwuka kandi biremera. Tugiye kubahondagura tubamenere hano turabirukana mu